Disikrema n'umwana kuri fata oya Disikrema ni sobuja oya nagaruka gato ko ari data buja oya ni sobuja ariko Disikrema ndamwubaha n'umuntu ngomba kubaha ariko Disikrema n'umwana kuri fata ku mavuta izina Dumba ni izina riremereye mu myidagaduro nyarwanda mwabyanga mwabyemera n'umuntu wagiye afasha abantu benshi kuko buriya nka Dumba n'umuntu wagiye ibiganiro nyikiri no kuri YouTube channel ziraho hepfo uwo muntu niwe navuga ngo yankoreye ikintu cyitwa support kiremereye ibyo bintu sinatinya kuvuga abantu babizanye yego ibyo bintu byazanywe n'abantu ba Sabe byazanywe na ba Irene yego byazanywe na ba Yago byazanywe na ba Philipita urakoze cyane abo bantu muri ako gakunda kandi yo generation niyo mbamo yego noneho abandi baze inyuma umuntu utarigizuza muri ibyo bintu nabera natangira umugabo ni umuntu witwa Kasiye Pizo bameka babaraje babashoye ibicere mwaba Jihad abo bose Jihad nukamubone kuri yundi YouTube channel uruwanje nta wundi ugukeneye nkuko Brian ari uwande ari uwa Irene cyangwa Sabe cyangwa nde ni kumubona biragoye nimira ranchi ibicere none ubwo brand Mitsutsu yamamariza yaramurebaga ntago yamurebaga ari kuvuga ati ibyo ngibyo singe wamuhaye akazi uwamuhaye akazi ni Merci wazahamagaye Merci akaza ko bose abahuje amabuno bogana akaba ari wabyivugira baravuga ngo aho utinyuha hatuma ikigori ubwo niba mbyumva neza ikigorye ninde watumye ninde nta zina navuze bya mu bintu nakunze baye ibintu nakunze nuko wagiye kuri channel yo hasi kandi ufite n'inkumbero yo kugira ngo werekane ko byose bishoboka kandi iri mu maboko yawe oya yego iri mu maboko yawe nubwo wenda ari Kiramani yego nira modoka ni ya Kiramani iri waguzeze yes nizere ko mumeze neza nizere ko mumeze fresh muri hagiye atandukanye yaba abari mu Rwanda abari hanze y'igihugu mbavuga aba diaspora muri rusange hope ko muba muri kugenda mumera fresh cyane ngewe nitwa So Official ndi kuri Mitsutsu Empire arakawe naho nakiriye Emmy nyawe ubu nsigaye nongeraho Empire oya jye bivuga utabiseka jye uvuga ngo ndi kuri Emmy nyawe Empire ya jye bivuga ntago ndi kuri Emmy nyawe mwakire kuri Mitsutsu Empire ariko nkaba nakiriye Emmy nyawe Empire jye uvuga ngo nakire CEO wa Emmy nyawe Empire Emmy nyawe Empire oya kavuga wabaye boss man ese ubuhembande ndihembo bwanje ku giti cyanjye ugahemba na Yago urebye ureba mu bantu bose uziranye nabo mu bantu bose mwahuye ugomba kwita umukameramani wawe Yago nuko amukunda akunda Yago ku rwego rwo hejuru igihe arekuraga amarokete se ko atakugiriye inama yiki cyangwa nawe uri muri umwe muri ba boss batavugirwamo ese ari kungiriye inama yari kungiriye inama utarekura rokete kuri fondate nagombaga kuyimurekuraho kubera ko nawe yari yandekuyeho none se ukora wiyishyura uhorera ubu si ibintu biri muri Bibiliya ndinde ko bihakanye muri biharanditse ngo ubu nawe ukubita urushyi ku musayi umwe uhindukira utege n'undi umuntu n'umunoboramo ijisho rero ukuremo n'irindi yewe rero niba umuntu yarakwatatse wari gutega n'undi musaya akabomora Mitsu ntubyange kuko nanjye nicaye iwawe niko wari gutega n'undi musaya mwana agakora wapi kandi bro nago nyine Yago ndamwubaha yego icyo ni icyambere sibyo ngomba kumwubanigizwe kumwubaha kuko ni grand frère mu bintu aranandusha yewe n'umuntu ngomba kubaha uko byagenda uko ariko kose so biriya bibaho rero bira ni ibintu byabayeho kandi ni ibintu byarangiye uyu munsi yagiye mu nzira y'ubuhanzi so rero niyo mpamvu ngomba kumushyigikira uri kubyumva yasohoye album abantu bagende bayumve ibintu byose nyine kuri Yago afite n'igitaramo muri Uganda abantu bagende bamushyigikire so ibyo bintu rero ni ibintu biba byararangiye kandi ni ibintu biba byarabaye
yabikarangira. Emmy, ngize amahirwe yo kuganira nawe, ndakeka uri umwe mu bantu bamaze igihe mu mwuga w'itangazamakuru, ufite experience ifatika yaba mu byiza ndetse no mu bibi. Hari inzira wanyuzemo kugira ngo uburi Emmy nyawe aka kanya uhagazanga ufite na branding nk'uko dutangiye tubivuga mu kiganiro. Hanyuma ndashaka kubaza kino kibazo, ukompara gute generation yawe ya kera mwaziyemo, ubwo ndavuga mu myaka yabanjirije ndetse na generation y'ubu ngubu mu itangazamakuru? Ese ubona iry'ubu ngubu n'irya kera itandukaniro ryabyo ari irihe? Man, urumva generation y'ubu ngubu nje nta generation ntabamo. Yego. Urumva generation ya mbere twakoraga ibiganiro byubaka abantu fresh. Kandi abantu tukaba entertainment. Yego. Nimba ari ibiganiro by'ubufasha tukabibaha. Ibyo nzigiye gukora byose tukabibaha. Uri kubyumva kandi ugasanga bigenze neza cyane. Ariko generation y'uyu munsi ikintu kirimo harimo ikintu cyo gusenya kuruta kubaka. Yego. Nabyo ariko bifite aho byaturutse. Nyine nabyo bifite aho byaturutse. Nyine byaturutse reka nkubwire se kukubeshya. Ubundi urumva nka kera ngiye nkorana na ba J Squeezo, nkorana na ba Bakti, nkora kuri yawe. Ntekereza ko ndi mu bantu bazanye boro z'amaplanka. Yego. Nakoraga kuri YouTube channel yitwaga yawe. Ndayizi. Urumva twakoraga planka zitagamije gusenya, ahubwo twakoraga planka zigamije gususurutsa abantu. Yego. Umuntu agakora ikiganiro kiri entertaining abantu kitagamije gusenya. Noneho aho abantu benshi baboneye ko YouTube irimo amafaranga, ahubwo bibitiranya yuko gushinga YouTube channel ari ukuza ukaba ufite mikoro, ukaba ufite na kamera, ukaba ufite n'aba followers cyangwa ukumva ko ugomba kuza guhita ushinga YouTube channel. Akabona biranze. Yabona byanze akavuga ati ni iki turi bukore. Ari gwatangiye haza ama operation, hagiye haza ibindi bintu. Aho ngaho uretse aho ngaho tuhagendanire fresh. Nje nago nemera yuko ari umubare mwinshi w'abantu binjiye mu itangazamakuru. Kankubwira impamvu. Naga ari itangaza. Erega naga aba YouTubers naga ari abanyamakuru ariko tubita aba presenter. Mu presenter ni umunyamakuru. Oya wenda naceka aba social media influence. Nje nago nemera ko ari ukubera umubare munini wabo. Ni umubare munini, ndetse nkubwira impamvu ari umubare munini. Ni umubare munini. Noneho ugasanga turibuze kugonganira ku batumirwa bamwe. Noneho usange ibyo wowe uri kumbaza ninjya kuri uriya nawe nibyo ari buze kumbaza bicine umamagaye. Yego. Noneho ibyo ngiye kukubaza bya bindi n'ubundi reka nzane system yo kwitereka. Uriya system yo kwitereka yaza n'umuntu witwa Ifata. Hagati ya Fata na DC Crema. Oya nifata DC Crema ni umwana kuri Fata. Oya DC Crema ni sobuja. Oya nagaretse gato kuko ari data buja. Oya ni sobuja. Ariko DC Crema ndamwubaha, ni umuntu ngomba kubaha. Ariko DC Crema ni umwana kuri Fata ku mavuta. Urumva ijambo operation ziryazanywe na Fata ku mavuta. Yego, tujyane urabyemera. Rero Fata ku mavuta impamvu Fata ku mavuta ne tukamuvuge no mu bintu biraho. Yego. Ni umuntu nawe ufite itafari ryashize kuri industry kandi aracyana rishyiraho nubwo ari hari as soon as possible dushobora kumubona. Aba ba DC Crema nawe yaje nyina gendera ari mu bambere bazanye nyine DC Crema yaje akurikira Fata. Yego. Kandi we aza nawe ari mu murongo we. Aza mu murongo utemeranywa na Fata ku mavuta. Yego. Aza mu murongo we. Uri kumva rero abona abantu buriya na DC Crema mu bantu bashyize itafari rinini kuri industry tujye tuvugisha ukuri. Ariko n'umwana kuri Fata. Ibyo ntabwo ndi kubihakana, ahubwo turacyari ku ngingo yacu itandukaniro rya media, aba social media influencer bo hambere bijyane n'abanyamakuru, kuko hari n'abanyamakuru bo hambere n'ubu bakirimo, ariko bose akenshi na kenshi bagendaga bagira ikibazo kimwe, ari naho havuye inzangano n'ubu ngubu zigikomeje nta kwita ko zarangiye. Nongere mbigusubiriremo. Mbere wasangaga ngende mu kindi kibuga cy'iwanjye ngewe. Yego. Nibere mu baturage hirya. Yago ari mu bahanzi. Yego. Irene ari mu bahanzi. Irene ari mu bahanzi ariko outside kubera yuko gutigita. Sabe yibereye ku buhamya bw'abamere. Yego.
kuko Sabe burayi Chita nawe ari muri sinema, yamanutse muri sinema. Yego, uri kumva undi muntu ninde Kasiye Pizo ni utari ufite ahantu ari na Philipita ugasanga wari mu bahanzi cyane. Philipita na Irene burya bari bamwe yego, kuko Irene n'umwana wa Philipita. Noneho ugasanga ngiye mugiye mu byanjye, uri muri planka zawe, ndi muri planka zanjye cyangwa no kujya gufasha abaturage. Yagari mu bahanzi, kuko umuhanzi buriya wese wasohoraga indirimbo kugira ngo buriya yirukanyire kuri televiziyo Rwanda yahitaga aza gupremiyaringira kwa Yago. Uri kubyumva? Nago Irene nago yigize, ntago abahanzi bamwiyumvishemo cyane kuruta Yago. Nta nubwo abahanzi bigeze biyumva muri Irene kuruta uko bakwiyumva muri Philipita. Yego, noneho dore ko na Philipita wari n'umu DJ ukumva we bari bafite n'ibintu byinshi bamukurikiye. Noneho ubwiyo connection ya Philipita ikaba wa mwera wakwiriye hose ukwira kuri Irene, ukwira no ku muntu witwa nde Moses. Iradukunda. Yego, noneho iyo generation bo ubwabo nuko bari banini. Yego, njyewe urumva ndaho ndi kuri yawe utaramenyekana kuko bari bibazaga umuntu ukoraho ninde, kuko boro zawe zaranaribwaga cyane, kuko ndi mu bantu bari bafite boro zirebwa cyane, ariko nyine izina ryawe ritazwi, ariko abantu bataramenya uwari, abantu banifuza nyine no kumenya uwari we. Noneho n'amabosi banjye nakoranaga nabo nimero bashyiraga kuri za YouTube channel zikaba ari izabo, ntawe ushyiraho iyanjye byira ngo agire n'umuntu wamamagara. Ariko nkaba umuntu ukunda gucengera no kwizirika. Bura ndizirika ko nge ndizirika bro, ndizirika waba urinde ndizirika. Yego, noneho izina Emmy nyawe rero kugira ngo abantu barimenye byaciye ku mugabo wita Fata ku mavuta. Bankuye kuri nibwo se twabonye ujya no gukora ibiganiro kwa ya gutanga ubuhamya. Buri hari anari maze rega buri Yago kugira ngo abone Emmy ntago naje Yago ngaje kumfasha ngo nk'umuntu ngaje kuzamura ngamfashe, oya, ako kantu mujya mukitiranya. Ari naho hantu wenda abantu bajya banabyitiranya bakavuga ngo Emmy nyawe ngo yihenuye kuri Yago, oya, nimukabyitiranye. Uri kubyumva? Yego, nimukabyitiranye. Yago yanumiye nkuko Yago yatumiraga Chita Magic. Nese tuvuga ko Yago araje gufasha Chita, ariko we yagukoreye fundraising abantu bashiraho. Nayo oya ntayo. Nimukitiranye ibi. Akemi uziko hari ikiganiro wakoze banza gato. Yego, mujye nimukitiranye ibintu tujye ubu uri kuganira n'umuntu mukuru, ntago uri kuganira na Emmy wo muri 2024 cyangwa 2023. Ako kantu ushaka kunyana turajya, ako kantu nukitiranye. Yego, hari igihe umuntu avuga story kuko twese tugira amateka y'ubuzima twanyuzemo. Yego, ayo mateka y'ubuzima uri kubyumva bigahura na yuko ari n'umuntu uvuga ngo nikundiye Emmy, numvishije story ye, reka ngira uko mbigenza gutya. Ntago ibyo babyita fundraising. Fundraising zibaho ni nk'iyo Sabe yakoreye abantu. Yego, ndabeshyara sinzi nimba ibintu ndi kuvuga turi kujyana, uri kubyumva bitandukanye nanjye waje nkicarano nk'uburi kumbaza, ariko yashizeho nimero yawe. Gushiraho nimero yanjye ni kimwe, ntago ariko byaje byitwa fundraising. Ni support nacyo yaragusupportinze kugira ngo aguhuze n'abantu bagukunda mu buryo bumwe cyangwa ubundi babe bagukandira. Yego, kandi nabwo ntago yabikoze by accident. No, nta nubwo yabikoze kugira ngo buriya, reka nkubwire, buriya ahubwo nk'umuntu waba warashyize nk'itafari rinini ku buzima bwa Emmy rinini, buriya ntago abantu, hari umuntu mutajya mureza, umuntu witwa Dumba. Buriya izina Dumba ni izina riremereye mu myidagaduro nyarwanda, mwabyanga mwabyemera. Ni umuntu wagiye afasha abantu benshi, kuko buriya nka Dumba ni umuntu wagiyemo ibiganiro nyikiri no kuri YouTube channel ziri aho hepfo. Uwo muntu niwe navuga ngo yankoreye ikintu cyitwa support kiremereye, kuko guhostinga umuntu nka Dumba bro, ndi Emmy avuye kwa Basaba, avuye kwa bande ko macana remereye, akaza kuri channel y'ibihumbi 2, kuri channel y'ibihumbi 3. Uwo muntu niwe mbarako nyine ni umunsi Dumba n'ubundi no mu buzima usanzwe yakwiye. Niyo mpamvu bro, ni umunsi ntagagendera ngo urinde aragufasha. Yago rero nawe kubona Emmy akavuga ngo ntumire Emmy, nuko ari akadiru nawe twari twarahuriyemo, nanjye ku kadiru kakamuviramo ibiceri, kavuga ati iki gipeti nari biryacyo. Uri kubyumva, reka tubigende tunaganire. Ananambwire kuko twe twarigeze no kuganira inyuma y'amarido. Uri kubyumva, mubwira story y'ubuzima
arayumva arambwira ati ariko waza tukaganira n'abantu bakabyumva. Yego. Hari abantu bagukunda bakene no kubona isura. Wabyumvise? So ibyo rero kandi ndanabimushimira. Nubwo ibintu bishobora kuba byabaho abantu bakagirana amakimbirane, ibyo ni ibintu bisanzwe. N'umugore n'umugabo babyaranye bagirana amakimbirane, nkaswe umuntu mutavukana, ariko ibyabaye byose kuri nge I apologize kuri we, kandi nawe ntekereza yuko nawe bitakimurimo, ahubwo ikintu dufite ari ugushyira hamwe. Hanyuma turacyari muri comparison ya industry ya kera n'iy'ubu. Rero nibyo ndi kukubwira. Iyo ubu ngubu rero ndi kuvuga ko urumva iyo generation yanjye uzagifatiye kera urumva iyo generation yacu cyangwa se iyo generation yanjye ya 2018 2019 kumanuka nge nibwo naje muri ibi bintu. Nge naje by the way muri showbiz nk'umunyarwenya. Ndabizi kwa bapatino wagiyeyo. Oya biriya by'abapatino wapi? Kuna nabanje gukora channel. Nabanje gukora channel ndi umukomedi. Suzi ko natwe ariko nanjye ariko ninjiye. Ndi umukomedi numva ko nyine nasetsa abantu bigakunda. Uri kubyumva? Ndibuka ko ikiganiro cya mbere nagikoze kuri YouTube channel yitwaga The Bond. The Boom. Yo mutipe ukora ubu ngubu kuri Radio Rwanda, kuri RWANDA. Icyo gihe akoraga kuri Flash TV, akorana n'umubebi witwaga Amiela. Bantumira nk'icyamamare. Umukomedi. Zo wasetsaga iki mwana? Ntacyo nyine iyo Imana ishaka kugucisha mu bintu ibinyuza muri ibyo ngibyo. Bitandukanye n'uyu munsi urumva ahantu mba naranyuze. Umuntu rero wagiye kunkoresha ikiganiro kuri yawe TV naramurebye, ahubwo ngiye muca amazi aba ari njye umukoresha ikiganiro. Ngiye bura n'umupeti wa mbere nakoresheje ikiganiro acuruza ubunyobwa, n'uyu munsi aracyacuruza ubunyobwa. Umuntu wa mbere wakoresheje ikiganiro yacuruzaga ubunyobwa, n'uyu munsi n'ubu nibwo agicuruza. Hari one day nzamuhostinga bro kuri YouTube channel yanjye. None se reka nkubaza, wenda twe dutandukiriho gato. Wakoze iki byibuza nk'umuntu wa mbere hostinze? Urumva ari mu bantu wanditse amateka y'ubuzima bwawe. Ngewe wo mujama no muri kariyeri yawe. Uwo mupeta arahari. Ngewe narambwiye wicara atekereza. Nawe arahari. Uzambwire ngo uze nawe. Narambwiye yicara atekereza ikintu yumva yakora nyuma yo gucuruza ubunyobwa. N'uyu munsi ndacyamutegereje. Ni wafashe ifaranga rihari fasha umwana. Oya nago gufasha umuntu ari kuvuga ngo nguhaye amafaranga bro. Simfasha bese ishe sibahari. Sarimo barangije amashuri se. Ahubwo support ndi buguhe wowe ubwawe urayigiye muri uruhe ruhare. Ntabwo kuba naragukoresheje ikiganiro bwa mbere bivuze ko ngomba no kugutekereza ikintu ugomba gukora. Wamubajije se umushinga arawubona? Ngiye naramubajije kugeza kwagura business ye y'ubunyobwa mwana akabikira. Sibyo nifuza, ahubwo ngiye nifuzaga yuko yasubira kwiga. Ubusanga nato umuntu wakoresha ikiganiro 2019 acuruza ubunyobwa yakwiga mechanique bro, yakwiga umwuga w'ikintu na leta irashishikariza urubyiruko gukora umwuga. Ushobora gusanga umwana yifitiye mentality nko kuzira we nyine umunsi afite nimero yanjye arayigira narayimuhaye. Bamwita nde? Oya sinani ikibazo. Oya okay ntacyo. Impamvu nayo nkubajije izina nukujyanga hari hose naramukabonye na kino kiganiro. Turahura buri munsi nkamubaza ubigeze, ati ndacyabitekereza. Ubwo rero umunsi yumvishije ko byakunze ndahari. Yego kumva. Urumva nk'ahantu mba naranyuze. Rero numvaga ko opportunity yose ndibuze kubona ndibuze kwibyaza umusaruro. Nibwo nagiye kuri yawe TV, bayakaba baraje, Keza wayaka, aba Aisha, mutari mwamumenya, bayi musinario. Yego. Bura nawe namukoresheje prank. Oya. Uri kumva abo nyine abo bantu uri kumva ugakora ikintu ukeneye abantu bagire emotion. Yego. Banishime ugasanga nyine abantu bari ariko bitandukanye n'ibyo uyu munsi. Uyu munsi ndaza kugira ngo menyekane ngo nuko mba nabomoye soti. Ayo nshaka kugira imbarutso yatumye ibyo bintu biza. Bamwe baravuga bati habayeho ikibazo cyuko bamwe mu bifi binini bafataga batumirwa bakabishyura, akababwira bati ntuzajye hano, uzajya hano every day, nzajya nemera nkwishyura. Ibyo bintu sinatinya kuvuga abantu babizanye. Yego.
ibyo bintu byazanywe n'abantu ba Sabe, byazanywe na ba Irene, yego, byazanywe na ba Yago, byazanywe n'aba ba Philipita. Urakoze cyane. Abo bantu rero muri ako gakundi kandi iyo generation niyo mbamo. Yego. Noneho abandi baze inyuma. Umuntu utarigize uza muri ibyo bintu. Yego. Natangira umugabo. Ni umuntu witwa Kasiye Pizo, n'umuntu witwa Big Man, n'abamuvunyi. Dore impamvu rero abasigaye inyuma byabagoye. Basigaye waretse nkayigwa ko utari uhari. Okay, nacyo. Nawe uri mushya. Ndi mushya ariko hari ibyo nzi. Ari ibyo bureye. Yego. None ugasanga buranga reka ngo urugero. Ko wishimye mu ruhare mbi. Nyine nuko ari nk'ibintu mba nekereje. Yego. Ugasanga nka Brian. Yego. Reka bariho nanga urugero. Ugasanga nka case yamubayeho. Bari uvuga yarabaye yaranamenyekanye. Nago iyo case sinyizi ngiye nigiye guta ibyo izo case reka tuzireke. Okay, nacho. Izo case reka tuzireke. Nakubwira kuvugana na Emmy wa 2025. Nago uri kuvugana na Emmy kwasigayo. Arababwe. Narababwe. Faranga ribonetse umuntu ahindura inzira bwana. Ibyo ntawe. Nibyo ntacyo njyana mu murongo shakamo. Naga ari umurongo shakamo. Nibyo. Urumva? Y'amafaranga abonetse. Oya. Uhindura n'inshuti. Urumva nka Brian iyo yahuraga na Yago para abantu bakoraga ikiganiro kimeze neza kandi ukabona Brian arirekuye. Yego. Akaganira nawe. Sabe uri hariya ufite YouTube channel imenyereho abantu bari buze kurira. Nabyo navuze abantu bari buze gutanga umuntu uri buze gutanga ubuhamya bikubyumva. Umuntu uri buze gutanga ubuhamya kabohora abantu bukagira n'ububoha umuntu araje. Sabe ashaka uburyo ari buze guhindura umuvuno gake kuko abantu bo kurira bari babaze kuba bake. Abantu b'ubuhamya bari bamaze kuba bake. None avuga ati ndiguhe muvuno reka ninjire nko mu byo yagakora. Atangirira kwinjirira kuri ba Bruce Melody. Icyo gihe Bruce Melody nta handi hantu yajyaga. Bruce Melody yajyaga ahantu hose. Yajyaga kwa Irene, yajyaga kwa no bari batatu. Ubundi bazanye ibintu byo kukumira abatumirwa ni Sabe. Abishyura. Ari naho haturutse ama operation ndikuva kumva n'imvano ya bino. Ibyo bintu byose rero guturuka kuri Sabe bituma n'abantu bose none nimba nzanye umutumirwa wanjye ndamugundira. Ubwo nyine nanjye niyo Sabe nanjye wanye ndamugundira. Bameka babaraje babashoye ibicere mwaba Jihad abo bose. Jihad nukamubone kuri yundi YouTube channel. Uruwanje nta wundi ugukeneye. Nkuko Brian ari uwande ari uwa Irene cyangwa Sabe cyangwa nde ni kumubona biragoye. Nimira ranch ibicere. Uri kubyumva? Kandi imbere baratanga ibiganiro for free. Abatumirwa batangira kubonamo yuko abantu babishyura. Natwe noneho wamamagara ngo urashaka ikiganiro nkakore uranyishyura. Generation yagiye yangizwa n'aba bantu bibifi binini. Ari naya makimbirane yavuye yabayago ba Irene na ba Sabe. Ugasanga barapfa batumirwa. Buriya kwa Yago yisanzuye nta kigiyeyo. Aramuhamagara ati ndi busy. Ati ndi busy. Bapanga akantu akabona none ako kantu bagapanga deje urumva nawe uri Yago urababara. Ni conflit de tel. Yego. Seko ntize nanjye. Abo bantu bagakora iki? Abo bantu bagakora iki? Nyine uri kumva ibintu MITSUTSU yari kuza kuvugira hano. Yego. Mwana bipanze. Kwana bipanze. Ugiye kubona foto direct nkahita mbona ikiganiro kirasohotse. Ahandi hantu. Uri kumva? Yego. Ayo matiko agenda akura. Yego. Noneho ngewe nabura umutumirwa nkahita nitereka nkajya kubomora wa undi wagiye hahandi. Aho rero niyo iyi generation yindi irimo nanjye ndimo yayisizana ibintu ngo byo kubomora. Ariko witwa afata ku mavuta yari yarabibonye kare akora iki?
azana icyitwa operasiyo DC Clement aramuyobotse amaze kumuyoboka baba bigishije na ba GG ba Big Man kwitereka baba bigishije nabande Kasiye nabo babizamo Kasiye nawe atangire kwitereka generation irandura yandujwe n'ibyo bifi binini nakubwiye kuko urumva baburaga umutumirwa kavuga ati amakuru ari kumubaza reka nyabomora nyivugire yego noneho bigenda bikura noneho mu gukura ariko fata ku mavuta yabijemo neza nta nundi musesenguzi tuzigera tugira mu Rwanda umeze nkafata mwebwe mwabifataga ko yibasira ariko ni kuri showbiz ikorwa icyo nemera no kwinjira mu miryango y'umuntu yego ariko ibyo fata ku mavuta yakoraga yari showbiz ya reality yari ya nyayo bivuze iki rero iyi generation rero yindi nsa nkuri kugenda nsohokamo ntabwo uzayisohokamo ntabwo uzayicika ngo bikunde sinzayicika ariko nzicara kuri kamera mvuga ibintu bya nyabyo ku buryo wambaza fact nkayigo none se ubundi wicaraga ukavuga ibitari bya nyabyo umuntu yashoboraga kwicara akaguhimbira inkuru ahubwo ntabwo wari ubunyamwuga nta bunyamwuga waburi ibintu byose muvuga n'ukuri ngewe nuzambona ku isura yanjye niteretse ndi kuvuga inkuru mba nyifitiye fact gutya 100% ku buryo ugiye no kundega twabura n'umuhenerezo yebyo kuko nabonye bitoroshya vuga umuntu ntago byoroshye rero iyi generation irashaka ba boss babishyure bangiza kariyeri zabo boss anyishyure mwereke ko nanjye nakoze niho bipfira nkore neza nshimwe nkore neza mbona amafaranga mvuge Emmy mbona amafaranga mvuge Bruce Melody mbona amafaranga mvuge Muyoboke mbona amafaranga mvuge Kanaka mbona amafaranga uri kubyumva niho generation rero yagiye yangirikira kuri wowe kuvuga umuntu nta kibazo ariko ikibazo no kwinjira muri famiye ye ngwino uvuge Emmy nyawe Emmy utarize Emmy ufite ibi Emmy umeze gutya Emmy wagiye hanga bakamukubita Emmy wagiye hanga bikaje yes famiye yireke yego nge kuko icyo gihe kereka famiye yanjye ninyizana muri showbiz birumvikana ariko mu gihe badahari bareke ubona kugeza aho bigeze aka kanya byabasha guhinduka se ngo bimere nka kera ese niba byakunda byasaba iki hari ibyo kibona ibi ndi kukubaza nyine systeme nk'iya mbere kuza ugakora ikiganiro tuvuge nagiye kwifashiriza umuntu Nyagatare nyine content ikaba ari content yo kutavuga ku muntu ari yibikorwa nta gihugu na kimwe kitabamo content yo kuvuga ku bantu kubera yuko uwo muntu bari buvuga ari muri ibyo bintu uwo muntu bari buvugaho ari muri ibyo bintu yego impamvu mba nkwinjije muri bino bintu nuko uri umwe mu bantu bazi ino showbiz guhera nakwita nko za 2017 kugeza 2025 ni imyaka minini nge ni 2018 kuko muri iyo myaka nge nari nakoraga ibintu by'amakeke nge mfite company ikora amakeke kuko nge nize cuisine Noze wize nize culinary arts wize culinary birangira wiyinjiriye muri micro art none se Peter wize burangiye ikintu kijyanye no guteka burano n'abantu kuvuga ngo ngiye muri Amerika ku kazi mbe nagakora biroroshye kuko ni ibintu nize amarosete menshi ndayazi kabisa gutegura ikintu kijyanye n'ikiryo ni ibintu nize ni ibintu mfitiye impamya bushobozi yabyo tugaruke rero mu by'iyi minsi mu by'iki gihe impamvu mba nkwinjije muri biriya byakira nuko hari experience ufite mba ngira ngo unasangiza bamwe mu bantu badukurikiye bamenye imva n'imvano y'ibintu kuko hari igihe baba babona ibintu bimeze uko nguko batazi ngo byaturutse he aka kanya rero turi kuri Mitsutsu Empire ariko ejo bundi wagiranye ikibazo gikomeye na Jens Comedy arongera agirana ikibazo n'uwitwa Pirate bamwe bati Pirate yararengereye yaraje yadukira Mitsutsu asebya brand yizina rye yewe aranarengera asebya bimwe mu bintu yamamariza cyase company abereye brand ambassador
Mitsutsu nawe baragaruka ku ruhande rwe bati ntabwo ari gusubizanya na Pirate, ntabwo munganya revo, kandi ikindi Pirate si umuntu wo kuza ngo avuge umusubize. Iriya kesi wayibonye ute Emmy nk'umuntu w'umusesenguzi n'umunyamakuru, umuntu maze sinde bavuga kuri kampani kubera ko nta nimwe yanyishyuye kandi nawe ntuyivuge. Nayo mvuga nubwo ndi kuri Mitsutsu akaba byamamariza ntubivuge kubera ko ntago banyishyuye. Yego uri kubyumva. Mitsutsu afite uburenganzira bwo gusubiza, ntago Pirate afite uburenganzira bwo gusubiza Mitsutsu. Umuntu ufite uburenganzira bwo gusubiza Mitsutsu ni uwari wamuhaye akazi. Hari igihe sometime twipanga akazi mu bintu bitanatureba sometime, ariko so wajya mu kiganiro bakakubaza ibintu ntutanga uko byumva, wavuze ko ibyo bintu utabizi. Ubu ibintu wese ko mbikubajeho nuvuge ko utabizi. Nyine niyo njyewe ngende umunyamakuru bro, ariko nkuriya nka Pirate ni umunyarwenya. Yego ni umunyarwenya, aracyakeneye abantu benshi. Umenya ubwenge ugaceceka. Tubaze none ubwo brand Mitsutsu yamamariza yaramurebaga? Ntago yamurebaga, ariko kuvuga ati ibyo ngibyo sinjye wamuhaye akazi. Uwamuhaye akazi ni Merci. Wazahamagaye Merci akaza ko bose abahuje amabuno bogana, akaba ari wabyivugira. Ariko ntabwo bibuza yuko watanga opinion zawe kubyumva. Ubwo biriya babyita kuzuza wa mugani ngaho ubuze ngo aho utinya uhatuma ikigoryi. Uvuze ngo Merci nawe rero oya none se wa mugani buko ko Merci ndimeroka muri inshuti. Oya uramwadukira ngo bitende. Nago navuze Merci. Navuze ngo Pirate ni umuhungu wa Merci. Ibyo nta kintu bivuze nyine. Yego baravuga ngo aho utinya uhatuma ikigoryi. Aha ubwo niba mbyumva neza ikigoryi ninde watumye ninde? Nta zina navuze. Urabonaga byagakwiye kugenda bite? Merci kutamubonye avuga kuri iyi case. Yarayivuzeho kuri The Choice. Ariko buri gihe unzanira ibyiza we. Dore nanjye mba nabaye brand ambassador wa Legend Hotel. Ngaho umeze neza se? Ariko kunda abakobwa ni nkunda abakobwa kuko sindi umutinganya nyine. Yego ese bizagenda gute? Nzabarongo oya ngiye nkunda abakobwa kuko sindi umutinganya. Yego kandi mfite impamvu ituma ngomba gukunda abakobwa. Mfite igitsina gabo, ntago mfite igitsina gore, ngo ndakunda abagabo. Urumva yaranabisobanuye muri The Choice ku kibazo cya Mitsutsu na Pirate. Ni harushiriza numva uburyo uri kuvuga ngo aho utinya watuma ikigori. Uriya mwana yavuze ibintu bitamureba. Nkuko rero nuzagiye kubiza ntago yagombaga kugenda ajya gusobanura ikibazo cya Pirate na Mitsutsu. Yagombaga kugenda gusobanura icyabaye hagati ya Mitsutsu na Jenny's Comedy kugira ngo bamuzimirize amatara. Kandi ibyo we na Mitsutsu bariyunze baraganiriye bikarangira. Oya hari igihe Mitsutsu atekereza ko biyunze ariko nyuma akamucomeka birabyana. Waza kumucomeka yaragiye abwira muri ndahaba mubwira ngo uze kubaza Pirate kuri bino bintu. Ese rero ubona ari muntu ki? Ni umunyamakuru. Sawa rero. Yewe kandi afite uburenganzira bwo kumubaza ibibazo ashaka. Ashabyihorera. Mitsutsu yarabizi ko Pirate ko namubaza ko ari buvuga nta kintu yitangiriye. Kandi Rene nawe buri Rene utubazo twisisigaye mbona tuba hagati y'abantu n'abandi atugiramo uruhare. Ayuririra ku kabazo umuntu yagiranye n'undi agahera aho ngaho noneho abashakamo content kugira ngo ubomore we yibonere cya Mitsutsu nawe azagende bukizajyayo bakibaze nacyo kivuge. Uri kubyumva na Pirate agaruke yonge asaba imbabazi content biraranze. Uyu nguyu nawe agenda avuga ati ndamubabariye Irene babakoremo byibura nk'amayero nka 400 kandi mwitesheje agaciro imbere y'abafana bana. Ubona kuri we Pirate atarakwiye gusubiza muri buriya buryo cyane. Ni nkuko nanjye uyu musare umuntu ushobora kumvuga simusubize. Urugero
ni benshi wari unyishe unyishaze wandizaga iki mwana ino nawe twavuze ko erega mutumira abantu sometimes hari igihe dutumira abantu bashonje bakeneye aya naho sonze wari unjijije iki ko ibintu twavuze byabaye tandukana ryabaye bro ntago ibyo bintu njya mbikunda kabisa ibyo bintu umuntu abikate muri iki kiganiro bikize ko hari ikintu tuvuze ubwo nabikubwiye oya yego hanyuma ku munsi w'ejo nibwo nabonye ikiganiro wakoranye n'umuvugizi wa polisi ndavuga ni Emmy nyawe big up yourself ntago ari umuvugizi wa polisi ni iki buriya hari nk'ibintu byinshi ubusimbutse buriya ubu wise umugira ntago ari rutikanga uriya bamwita CIP Gahonzire Werarisi yego ni umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali gusa yego iyo uvuze ngo ni umuvugizi wa polisi ubu muhaye andi mapeti umuvugizi wa polisi mu Rwanda ni umwe yego ariko polisi igira icyo bita kugira abavugizi mu ntara yego ariko nari ntarasoza oya wari wasoje nkagukosora wari ubizi se nabyo nta kibazo urankosoye yakoze cyane yego ndavuga ni Emmy nyawe big up yourself hari uburyo uteguramo ibintu byawe hari n'uburyo ushobora kuba wagira ku bantu even nubwo umuntu atatekerezaga icyo kintu ariko ugashyiramo imbaraga muri kwa kwizirika kwawe no gushaka kugira inyota yo kugera ku kintu runaka abandi batagezeho ndabikunda cyane noneho muza kugera kuri case ya ifungwa rya RWANDA ndetse na Babu ari naho ngiye no kukubarizaho ikibazo kigira gutya ni ibintu biba bimeze bite ku mwana w'umukobwa ku gitsina gore umaze kugira fame mu gihugu akumvwa muri case nk'iriya kandi ari umwe mu bantu cyase ari umwe mu bantu abandi bagenzi be bafataga nk'icyitegererezo kandi ari n'umwe mu bantu bari brand bubwabo zikomeye cyane ni ibintu biba bigaragara gute Emmy icyambere afite inyama n'amaraso yewe ntabwo rero numva ko ari ibintu bikomeye nta n'igikuba cyacitse habe namo igikuba cyacitse ntacyo nubwo ubwo twebwe dufata ibintu tukabikatariza RWANDA afite inyama n'amaraso RWANDA nkuko nyine yaririmbaga nk'umuntu ntabwo yigeze aririmba nk'irobo yewe kandi ngiye sinanabimuhamya ko iryo tabi yarinywe cyangwa se nubwo umuvugizi wa polisi babihamije ariko ngiye ntabwo nshobora kuza ubundi itegeko rivuga yuko ibintu biri mu butabera yewe nk'ubu byibura niba ajya kuburana nzaba mpari yewe ariko nk'ubu ngubu bikiri mu bugenzacyaha batararegera ubu ngubu biri mu bugenzacyaha ntekereza ko ubugenzacyaha ntabwo ikirego kirashyikirizwa parike ejo kigomba kuba cyagezemo kuko ntago umuntu ntago agomba kurenza iminsi 5 muri kasha atararegerwa yego parike ikaregera urukiko yego parike niho dusangamo ubushinjacyaha bukaregera urukiko nabo kandi hari iminsi ibiteganyijwe batagomba kumara mwaho ngaho bataraburana ku cyo bita detention ni iminsi gufungwa no gufungurwa hari n'igihe bitarinda aho bigerera mwaho ngaho bikarangirira hehe muri parike mwibazwa aryabo bakaba banarekurwa bataragerezwa ubushinjacyaha butaragera urukiko ubushinjacyaha burabarekura kuko ubushinjacyaha bufite uburenganzira bwo kugushinja no kugushinjura ariko ubugenzacyaha nabwo ntibufite ubwo burenganzira mu gihe bari kugenza icyaha bakabona nta birimo bo nta bimenyetso bifatika barakurekura mbere yuko ariko hari izindi ntuza bakigira hari ibindi bimenyetso birakunda ubwo rero kuri RWANDA n'abagenzi be birababaje biranagoye kubyakira ariko nta gikuba cyacitse ariko igikuba cyacitse kubona umuntu nka RWANDA ni umuntu ukomeye RWANDA saruta Jay Polly
Wayo Jay Polly urumva. Subiza se. Uretse nkubwire. Biterwa n'icyo barutanamo. Mu biki? Kuri discipline. Hari rindi kosa wigeze wumvamo RWANDA? Ambwira irindi kosa wumvishijemo Jay Polly. Yakubise umugore. Ubizi gute se ko Jay Polly atigeze? Yanyweye inzoga, bamufunze yanyweye inzoga kenshi cyane. Nibyo byabwenge. Ushobora no gusanga rero RWANDA nawe bamufunze kubera bari bagiye kunywera mu kabari mu masaha. Ariko we ni first time. Ariko none se yari yanyweye ruhurura. Ntabwo yari yanyweye inzoga. Harubwo ari amazi yari yanywera. We si inzoga. Yego. Nimba ari ibiyobyabwenge bafungiye nyakwigendera sibyo we ntibabimusanzemo. Bataniye kuri discipline. Uzi ikintu batandukanye ni generation n'imyaka. Oya ntago ari ibyo ngibyo. Impamvu uvuga ngo baratandukanye. RWANDA batandukanira ku bitsina. Umwe yari igitsina gabundi ari igitsina gore. RWANDA ni inshuro ya mbere. Sibyo? Hari indi case nimwe wigeze wumvamo ihurira n'urukiko cyangwa se n'inzego. Mo RWANDA. Wigeze ubona RWANDA hari ahantu yaryamanye? Yaryamanye? N'umuhungu. Ngo bakore imibonano nyine subiza. Ni gikorwa n'abantu babiri. Okay. Rero hari n'umuntu ushobora gukora ibyo bikorwa ubwe ku giti cye, uri kubyumva kandi bakanamufunga kandi ntubimenye. Ntago bibaho. Ariko bita. Nk'urugero, umustaruzi w'umuhanzi akakanya byonyine bakigufata. Ushatse kuvuga ko no muri polisi harimo paparazi? Oya nta paparazi. Ahubwo polisi yo irabitangaza. Irabyitangariza. Wabimenye ryari bibi? Bino bintu nakubeshya imazi 3. Wabibonye he? Ibiheze. Ibyifungwa bya RWANDA. Nabibonye mu itangazamakuru. Hehe. So itangazamakuru nabibonyeho byose ngene mvuge. Wiyemere? Nabibonye bwa mbere ndumva ari kwa Punditi. Bivugwa. Na Punditi we yabikuye iwanjye. Iwawe ejo se? Ikiganiro cy'ejo. Ikiganiro cy'ejo. Oya nje nabibonye mbere yaho. Oya mubireba mwifungiranye nago muza ngo mubitwemerere. Na Punditi naye wabimubaza yabibonye iwanjye. Wowe wabikuye he rero? Naho nabikuye se arakureba. Ariko ikintu twatiri kubura nawe. Mitsu. Singuye Mitsutsu nyuma yawe. Yego. Mubaze singuye. Njyewe iyo numvishe njyewe iyo ndi kunuganuga ikintu. Mbaza inzego. Aho kugira ngo nguhamagare ngo baze ngo byagenze gutya mite nza ngo nicane ngo mvuge. Kandi kuvuga inkuru nuzajya ukora inkuru ugashyiramo ukabihamya ni bibi. Njye navuze ko bivugwa. Nawe yavuze ko bivugwa. Uyu munsi noneho nabikonfirima kuko n'umupolisi yabikonfirima icyo gihe tumenya ko ndi source. Ko nawe nago buri gihe ari wowe uba source y'amakuru nawe hari ahandi ugenda ugakora amakuru bitewe. Hari urugendo ukabona. Reka nkubwize ukuri. Ntabwo ngiye nshobora kwicara ngo mbomore ngo mvuge ngo yango yitabye Imana. Iyo nago ari inkuru. Sibyo yuko wenda abandi bayibyazamo inkuru. Ariko nka Kerema yabyaye impanga. Ngiye inkuru ziri negativity. Wenda narinzi katanatera inda. Nabivuga. N'urugero nguhaye. Sibyo ra? Iyo ni inkuru. Nyine je cyo nari nkubwiye uravuze ngo uri source. Yego nibyo. Kuko ni nako kazi kawe. Ushinzwe gutara, ugatunganya, ugatangaza amakuru. Sibyo? Muri ayo makuru bataye. Akenshi rero reka nkubwiye. We hari nk'inkuru wavuga nkavuga ati inkuru urayizi. Yego. Nk'ubuvuze kuri Yaga ukavuga kuri Miki, abo bantu namenya yuko ni sawa. Mvuze kuri Mitsutsu se bwo ntabwo wamenya kariyo. Kubera ko na abantu. Mvuze kuri Aisha se bwo wamenya ni wamenya kariyo. Banza wumve. Ntugatanga urugero ngo ugarukirize. Oya. Uzima mva rero ngarukirije se nuko musangira ibya saa sitaranisho. Urishoza ko tubisangira. Ariko Emmy ntugashake kuzana ikibazo ufitanye n'umuntu. Oya hari ikibazo navuze man. Oya numva uri kuganirega mba nahumvisha. Ahantu uri kuganira mba nahumvisha. Oya impamvu ikibazo n'umuntu nge ntabwo hari nk'inkuru. Oya hari buretse wumve dore generation yanyu rero ko nimeze yingiyi. Ariko generation murimo niyo ndimo biratandukanye. Nk'ubu hari nk'ibintu ngiye nakumva kuri Mercy. Yego. Hari nk'inkuru nakumva kuri Mercy. Ukaba utayikora. Nkaba ntayikora. Ariko hari inkuru wowe wakumva kuri kanaka. Urinde nk'urugero. Nk'ubu hari nk'inkuru nakumva kuri DC Clement. Ukaba utayikora. Nkaba nayikora. Yego.
uri kubyumva nanjye hari inkuru nakumva sinyikore wowe ari wowe mwebwe nkabanza ngakwihamagara nkakubaza iyi nkuru nyikore cyangwa uzi impamvu yariyo yego nuko utabivugira hano uranyubaha oya sino kukubaha uranyubaha kukubaha ariko sino kukubaha hari uzi impamvu nyubaha se ntago unyubaha kubera yuko wubashye nge wubashye ibindimo n'uburyo nagutanze muri ibi bintu kandi ukavuga ngo ntago nakubaha grand frère ni nkuko nanjye nashobora kubaha umuntu witwa Clement kubera ko hari ibyo andusha icyo kintu icyo turacyemeranywaho ahubwo ikintu uzagenda ubaza kugira ngo urugero uzagenda ubaze Clement ngo hari inkuru hari inkuru ya Clement mba nzi nashobora oya nibyo kubera ko ngira gutya kuko ndamuba harabazi zawe izanjye uzi impamvu se yego hari umurongo narenga utagomba kurenga nawe hari umurongo utagomba kurenga ariko impamvu ukavuga ngo aki kintu tuteranya n'icyo kuvuga ngo generation yacu ngo hari umuntu ngo nta limite tugira generation iyi generation mubaze ikibazo yego uransubiza ndagusubiza cyane ntago ndi bumuvuga izina si hari umuntu uzi uvuga ibintu ukavuga ati ibi bintu uyu muntu yavuze bashobora kumufunga akabivuga rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatatu karindwi umunani icyenda icumi cumi n'imwe cumi na kabiri akabisubiramo uzi icyo aba yishingikirije ntacyo uzi nyine wowe impamvu uri kuvuga uko mwaraganiriye se arakubwiye ati nta soro se mba mfite uwo muntu uzi impamvu se mba mureba nkavuga ngo si nuko n'amategeko aba atabireba yego ababibona yego ahubwo nuko abataragera kuri ya estate uri kubyumva ari buze nyine abura gato none si uwo muntu nta nkuru arakoraho ku muntu bugaciwe n'abicaye bari gusangira ku meza uzi ibintu biba byabaye haba habaye ibitambo bikomeye nta bitambo akenshi Emmy ntago ubwo wari wagakwiye kumbwira ngo ukabona ngo reka kereka uwo muntu swati yego bro erega ibi bintu ndi kukubwira soti uzi njya gufata icyemezo cyo kwikorera nari maze kurambirwa kuza nkicara nkavuga Bruce Melody nkavuga Gaire ariko Bruce Melody navuga inkuru ye kuko nyihagazeho bya nyabyo ariko se ubundi wavuze Bruce Melody kangahe Emmy ko watangiye kwitereka ejo bundi oya ariko iyo ejo bundi irimo nshobora gukora amakosa ahwanye n'imyaka maze mu mwuga cyo ndacyemera bivuze iki rero generation turimo dukora ikintu twubake tunanenge tunenge ibigaragara twubake ibigaragara ahubwo niba mbyumvishe neza wowe ushobora kuba warakoreshejwe bitewe no kugira ngo ubone umusaruro wa boss ukarenga urugero n'urwo ari kugeraho ukinjira no mu bindi bintu bitari ngombwa ibyo rero nimba wabyumvise ni nabyo ni uyu munsi ngira inama mo abajama bakora itangazamakuru ariko wowe wabonye amafaranga utandukanye n'abandi bakishakisha sawa ifaranga ryarabonetse riri ku meza Emmy mfite manager ubu ngiye mfite manager wanjye yitwa Sam Ngabirano niwe managinga Emmy nyawe seriye mfite manager uvuze ngo uri boss suri CEO ariko mfite manager ngiye mfite manager kabisa nanjye se nshakira mwana dore ibintu byaragoranye nanjye nshakira manager ntabwo uragera kuri level ya manager bari nisimba kuruje koko sinamenye urwego rwanjye umba nisimba kuruzane shaka aba manager uri kuri level yo kuba manager bura waba manager wa Mitsutsu ukamurinda indaya ukamurinda Mitsutsu ajya mu ndaya Mitsutsu akiri umumotari yaraziguraga bajyaga babivuga nkabihakana bajyaga babivuga nkabihakana Mitsutsu akiri umumotari nase ko nzi ko ngo afite manager cyane yigurishije n'ubundi ari mu kizuru ubundi bwo urashingira ku cyo uvuga ko akeneye manager nakubwiye inkuru zose si ngombwa ko tuzivuga hari ibintu byose nyine tugomba kumenya ariko cyane arayigurishije simbizi kandi ngo uri mu bantu basinye ahubwo mu kibazo cyanyu mubikorera nuko mujya munsembura nkaza nkabomora ariko reka mbyihore ngiye banze kuntumira ngo ntitwabanye neza ibyo simbizi Mitsutsu ni ibya Mitsutsu ibyo bindi ntago mbizi nimba arayigurishije ubwo yaba yaraguzwe na Kiramani cyangwa Nyambo asa ahubwo reka kubaza
abantu benshi bagenda bavuga ngo ukorera Kiramani. Niwe nkorera. Koko ukorera Kiramani? Nkorera Kiramani. Kuri channel ye? Yego. Muri kwazo uraverisa? Kuri Kiramani Empire. Uraverisa cyangwa uraveriswa? Ndaverisa. Uraverisa bakaguhemba. Sumbona muri my heart. Oya. Kuvuga kuri no channel yawe Emmy nyawe. Kuko yatangiye nyuraho. Wumvishije icyo bita generation y'ibigoryi. Abose byari ngombwa ngo nyibutse kamera yanjye ndabizi ndico. Oya ndice ndabizi. Ntabwo byari ngombwa ngo binyibutse mwana. Oya. Kuko ikintu ndi kukubwira. Yego. Warabimbajije. Uvugana n'ikigoryi. Oya warabimbajije. Yego. Ndagusubiza. Ndanabikwereka. Yego. Uri kumva? Ahubwo uyu munsi wagakwiye kuba uri kwishimira aho biri kuva naho biri kujya. Nine urumva njyewe ikibazo cyaba kirimo nuko naho waba waravuye naho wagiye. Nubundi wari ukiri ubundi navuye he? Uvuye kuri The Dynamic. Wari waranshyize he? Uje kuri Kiramani. Wari waranshyize. Nagushize. Ariko kuba umukozi wa Kiramani byaba ari byiza kubera ko Kiramani kuruta ni umupapa mwiza. Kuba umukozi wa Kiramani byaba ari byiza kuruta ntacyo. Ariko njya mu bintu nakunze baye. Ibintu nakunze nuko wagiye kuri channel yo hasi kandi ufite n'inkumbero yo kugira ngo werekane ko byose bishoboka. Kandi iri mu maboko yawe. Oya? Yego. Iri mu maboko yawe n'ubwo wenda ari Kiramani. Yego. Yego. Niriya modoka ni ya Kiramani. Iriya waguzeze? N'igitanda mbaho ni icya Kiramani. Oye bijyana handi hantu. Bijyana handi hantu. Ariko Kiramani abaye na boss wanjye ntabwo naba mfite umuboss mubi. Ni umuboss uzi ubuzima. Yego. Yabazi no kwita ku mukozi. Kandi Kiramani ndanamushimira 100%. Yego. Ya. Buriya one day hari igihe uzumva ngo namuhaye inka. Nkayijyana ari nzima. Yego. Niyo namuha inyama ebyiri. Ariko ari inka kuko Kiramani ni muzima cyane. Hanyuma Emmy tugenda tunagana ku musozo ku kiganiro dukoranye ni ikiganiro nakwita ko ari cyiza ariko nagushubije ibyo utifuza ko nguzi. Oya nibyo natsubije oya haraho nasha ngiye buriya target yanjye uzanabicunga makuri kasa nasha bucyana oya wese katwumva ya super deep bavugaga sha buretse gato kabanze numve koko ari super deep koko nanjye ndahita ubu tugiye gusomana. Makira ubwo nyumvira nacyo. Abingo yanze gusomana nanjye. Basa ziriya biri gusoma uziba zatsumanye nabi. Uziba zahereye he? Energy drink. Ikinyobwa cya mbere butamu kabisa. Ziriya biri gusoma uziba zahereye. Uziba zahereye. Uvuze ko sana ze zo mu ruganda mubanza kuzisomaho. Oya ntago arizo ndi kuvuga. Cyakoze abakobwa twaba dusoma bamwe. Yego. Hanyuma zubwo ariko twasindagura indaya mu buzima. Oya. Nibyo ibyo Emma avuga nibyo. Ntago arayigura, naburetse ntago arayigura yarayiguriwe. Nta kuko Emmy nubwo nta n'igiceri cye yafata ngo yigurire. Nabwo soti yaba yarampayeho kuyo yarasaguyeho. Ngewe se kandi naraguriwe. Ubwo najya kugura ibintu ntazi ahubwo wazanyongeye. Kubijyanye n'iki? Uzansumbi. Aze guca cyakoza nguzi gucagura abameze gutya. Oya buretse ntago nagusubiza sana. Ndumva naryohewe. Neza hano. Dusoze mwana njye muri press conference. Yego. Emmy dusoza. Ndashaka kukubaza kibazo ni nacyo cyane tugata dusoza. Ugereranyije cyangwa se ufashe Emmy nyawe wo muri 2017 winjira muri industry na Emmy nyawe wo muri 2025 mara no matariki asoza umwaka, niyihe mpamvu ushobora gufata ukayigiriye agaciro kugira ngo ushime Imana?
nuko mfite umwuka mu mpeka. Navuze mu ruganda, hari uruganda yavuze Emmy nyawe muri 2010 na ruganda. Okay, impamvu nshyiraho yo gushima Imana iracyandinze, ndacyafite umwuka wo guhumeka kuva icyo gihe kugera this time. Ndacyahamagara abantu bakanyitaba, sibyo? Iyo ni impamvu yo gushima Imana 100%. Kandi nkashimira ko umunsi ku munsi ibintu dukora bigenda bikura. Ariyo mpamvu nashakaga ngiye, ariyo uhageze wanje gusasira, si ugusasira, oya ikintu cya mbere ni umwuka, kandi Imana ngiye nyishima buri munsi. Ariyo mpamvu usigaye ugenda mu gatwikiriye. Narabiharaniye bro. Bro erega nabaye umukomediye, nakinnye muri metre nzovu. Usigaye uri boss mwana. Oya giye kubabaza, uhemba abandi babigeraho. Oya ntago ega utagira ngo byambabaje. Dufite sanga Imana mba mbikubigiye. Ni minota ingahe? Ndagiye. Nyine shima Imana urangiza. Shima Imana urangiza ugenda. Shima Imana ko yamaye ubuzima, nigihumeka umwuka w'abazima. Yego. Mfite aho kuba, mfite ibyo ngendamo. Uguze ikibanza, si ibyo gusa. Uguze imodoka, si ibyo gusa. Ufite channel, si ibyo gusa. Icyambere rero kibanze, icyambere kibanze kiruta ibindi nuko nigihumeka umwuka w'abazima, kandi ngaba mfite n'abantu banega amatwi. Yego, cyo nicyo nshima Imana. Yo yabibaye cyane. Ndi mu gihugu, nanjye ko usubwa amazi hano warugeze nte koko. Ndi mu gihugu gifite amahoro. Yego, mbwira n'abanyarwanda yuko turi kwitegura umukino w'amagare mpuzamahanga. Ni champion du monde, ni champion du monde ya UCI. Irizabera hano i Kigali. Polisi y'u Rwanda natangaje imihanda izanyurwamo. Icyo nabwira abanyarwanda nuko by'umwihariko mu mujyi wa Kigali imihanda izagifunga 2:00, iyo mwabonye ifungurwe ku isaha ya 8:00. Ubwo uzajya mu mirimo ye no kubyuka 11:00 akagenda akarangura, agataha akabibika mu rugo, ko ayo masaha niyo ngira ngo abantu baranguriraho. Kandi abantu bose muzubahirize gahunda zose za leta ibasaba. Ikindi ku kijyanye n'ibiyobyabwenge, rubanda abantu urubyiruko mwirinde ibiyobyabwenge si ikintu kabisa. Ubundi aho rero ibyo meka energy drink mu mvane bundi abantu bajya kunywa amayoga. Kinyingoro kwabo cyane ashabyihoreye. Uwayariye yarayariye. Wanjanye mu kizuru mwana ko ni umwana nk'abana. Uri kubyumva? Gahunda rero ya Emmy nyawe y'impaye. Yego. Hari nk'abantu baba baragiye nko muri hanze, Canada, Amerika no mu bihugu bigiye bitandukanye, ariko akabavuka mu turere tugiye dutandukanye, batazi ngo uturere twabo tumeze gute, batazi ngo abayobozi babo warasizeho meya kanaka. Ubu gahunda mfite niyo kuganira noneho nabo bayobozi nyine bo mu turere twanyu kugira ngo babasobanurire iterambere ese twashora hehe, abacuruzi banyegere baze bavuge business zabo bakora. Hari gihe nyine babera imiryango abandi bakaza. Ikindi turi gucuruza amamodoka bro. Wumva ikibazo cy'abatindi. Uba amagambo bavuze ngo namara gushira ngo amafaranga ngo nzagaruka mu matiku. Oya ngiye burandi umuntu wihinego kandi nkihaye. Suko none subu ahubwo nibwo nakabaye nkora amatiku kubera yuko arica n'undi gushinga, arica niri gukura, sibyo ra? Oya bro, oya intego ubuse disik. Oya mani yagone mukamuzane muri ibi bintu. Oya bro, yagone mukamuzane muri ibi. Siyo mpamvu nabwiye ngo generation yanyu irimo ibigori byinshi cyane. We nzajya mvuga ibintu hite wumva ibindi. Sawa. Nuko ugiye se.